bazindukiye mu murwa mukuru inairobi muri kenya kuri iki cyumweru mu rugendo rwo kunamira no abapfiriye mu myigaragambyo imaze iminsi ibera mu duce dutandukanye iki gihugu ni niimyigaragambyo yamagana guverinoma ya perezida uriyamruto wa kenya mu mushinga mushya w'ingingo y'imari ya leta urimo kuzamura imisoro y'ibintu bitandukanye no kongera amafaranga bategetsi bakenera mu bikorwa byabo imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu ikora muri kenya iva ko abantu iugako iabantuioitatu bapfuye

imyigaragambyo ikomeye yabaye mu cyumweru gishize ariko ibinyamakuru na nairobi bivuga ko yacururutse kwa kane w'icyumweru gishize nyumay'igitutu gikomeye cyaturutse mu rengerazuba bwisi ikigega mpuzamahanga c'imari fm cyangwa se mf cyashyize igitutu gikomeye kuri leta ya kenya ndetse n'inshingamategeko yaho bituma abashinga abashingamategeko b'iki gihugu basubiza umushinga w'itegeko mu bikapu ndetse ibyo kongeza imisoro muri iki gihugu barabyirengagiza kugira ngo batange gahenge aba jemuzi cyangwa se jenerasiyo zedi barwanya imisoro bagamije impinduramatwara ntacyo batinya barushije imbaraga ba igisekuru gishya kandi gitinyutse cy'urubyiruko rw'abigaragambya rw'abanyakenya cyarigaragaje cyane imihanda yo muri kenya aba barahatira leta kwisubiraho kuri imwe mu mishinga y'imisoro myinshi idakunzwe muri iki gihugu icyatangiye nk'uburakari ku rubuga nkoranyambaga rwa tiktok cyahindutse imyivumbagatanyo bidasabye ko itegurwa n'amashyaka ya politiki nk'uko byanditswe na bbc ubutegetsi bwa perezida williamu ruto bwashoboye gukora ibyo ibisekuru by'abanyepolitike babanje batashoboye gukora muri kenya gutuma umubare munini w'abanyakenya bunga ubumwe barenze ku moko no ku mashyaka atandukanye mu kwezi gushize abigaragambya babarirwa mu magana bambaye imyenda isanzwe irimo n'iyo gukorana imyitozo ngororamubiri bumva ko abanyakenya n'ubundi basanzwe bakwa imisoro myinshi cyane kandi ko ntacyo binjiza kigaragara ntibakanzwe n'abapolisi babateraga ibyuka biryana mu maso bakoreye imyigaragambyo umurwa mukuru na eurobi batuma ubuzima buhagarara mu gace k'izingiro ry'ibikorwa by'ubucuruzi kari mu muji rwa bitwaje telefone ngendanwa zigezweho arizo za smartphones zabo batangaje ku mbuga za, za interineti guhangana gukomeye ya hagati yabo na polisi muri icyo gihe nyirizina ibyo byabaga guza ibikorwa no gukangurura abantu kwitabira iyo myigaragambyo yiswe okip parliament cyangwa gufata ineka amategeko ugeranje mu kinyarwanda byakorewe ku mbuga kunanyambaga bitandukanye n'uko bigenda ku myigaragambyo iyoborwa ikanashorwamo amafaranga n'abanyepolitiki abateguye iyo myigaragambyo bashishikarije bagenzi babo bigaragambyaga kwambara imyenda y'umukara ariko bamwe bayitabiriye bambaye amakoboyi cyangwa se amajenizi atabuye n'imisatsi isutse cyangwa yogoshe mu buryo bugezweho nk'urubyiruko Urubyiruko rubyiruko rw'abigaragambya ruzwi cyane ku izina rya jenizi ni imvugo ishatse kuvuga muri rusange abantu bavutse mu mpera y'imyaka y'igihumbi kimwe na mirongo icyenda no mu ntangiriro y'imyaka y'ibihumbi bibiri aba bajene bitabiriye ku bwinshi basezeranya ko uburakari bwabo butarangiriye gusa kuri za shitage no kuri za meme zo ku mbuga nkoranyambaga BBC yanditse ko igaragambya yitwa zahi indimuri yabwiye abanyamakuru ati turaba jenzi ni twebwe ubwacu twashoboye kwisuganya dukoresheje tiktok nk'urubuga rutari urwo gutuma gusa urubyiruko ruza kwigaragambya ariko rukaba n'urubuga rwo kubigisha impamvu yabyo benshi muri aba ni abarimo kwigaragambya ku nshuro ya mbere bazunguzaga ibyapa birimo nk'ibyanditseho ngo mu mwiduhatire imisoro mu gihe abandi bateraga hejuru bati ruto agomba kugenda keri makiriya umunyeshuri wiga muri kaminuza y'imyaka makumyabiri n'ine yabwiye bibisi ati ndi hano nkorera ucakara igihugu cyange nibwo bwa mbere ndimo gukora ibi kuko ababyeyi banjye barashaje ndetse ntibagishoboye kubikora za zakoreshejwe mu kositimu tuta abadepite no gukangurira abantu kwitabira imyigaragambyo harimo nka okipi pariyamenti aribyo bivuze fata inteko ishinga amategeko ugereranyije mu kinyarwanda ndetse n'indi yitwa rejegite fayinanse biro tuwenti tuwenti fo aribyo bivuze kwanga umushinga w'itegeko ry'ingengo y'imari yo muri uyu mwaka bibiri na makumyabiri na kane na seliyani kasura uhamagana umushinga w'umusoro ku bikoresho by'isuku yo mu mihango kotekise cyangwa se parise yagize ati iyi niyo myigaragambyo nkoze ni zeka izabi ya nyuma nizeye ko ibintu bihinduka nyuma y'ibi ku nshuro ya mbere umuhati w'abigaragambya wo kwerekeza ku nteko ishingamategeko waburijwemo ubwo abapolisi bakoreshaga uburyo bwo kubamishaho amazi menshi mu kubatatanya Hanifa ifafari safi amakuru avuga ko ari umwe mu bateguye imyigaragambyo yatangaje ku rubuga nkoranyambaga x ati twateye muri yombi ariko nimutume babageraho ahubwo nyaboneka nimwerekeze ku nteko ishingamategeko urubyiruko rw'abigaragambya barenga magana abiri bateye muri yombi ariko nyuma bamwe muri bo bararekuwe ni nyuma y'uko abanyamategeko babo bagiye kuri sitasiyo za polisi aho bari bafungiye muri videwo wihererekanyijwe cyane ku mwanya mbaga uwigaragambye w'umukobwa agaragara yanga akurura imodoka ya polisi akumvikana agira ati ntaho njya ntabwo nkurikiza ibyo munegeka ku kimwe nkuko nta muri yombi ni mu gihe abatarashoboye kujya mu mihanda bafashije mu gukwirakwiza ubutumwa babusangiza abandi amafoto na za video kubera ko nta buyobozi bugaragara iyi myigaragambo yari ifite polisi yagowe no kumenya abayiteguye abapolisi babujije io myigaragambyo bashingiye ku buryo yabaye nubwo abigaragambyaga bavuze ko ibisaga byose byakurikijwe ndetse bitandukanye n'imyigaragambyo yabayeho mbere ishyigikiwe n'abanyepolitiki yo kwamagana leta iyi yo ntiyaranzwemo n'ubusahuzi gusenya ibintu nubu no gutera amabuye nta ruhande rwa politike barimo cyangwa amoko yabo batangaje kwari ukwiyemeza gusa kuba ko kugira ngo ijwi ryabo ryumvikane nyuma y'amasaha make abigaragambya bateranye mu kwezi gushize ibiro bya perezida byagaragaye nk'ibigamburujwe n'igitutu bitangaza ko bizakuraho bimwe mu byateje imaka cyane mu byo muri uwo mushinga w'itegeko ku misoro birimo umusoro ku nyine TV cyangwa se viyeti wa cumi na gatandatu ku ijana wari uteganyijwe ku mugati mu kiganiro n'abanyamakuru kitabiriwe na perezida ruto n'abadepite bo mu ihuro riri ku butegetsi depite, depite kuriya kamani ukuriye akanama k'imari mu muneka inshingamategeko ya kenya yagize ati twumvise igitekerezo cy'abanyakenya uyu mudepite kimani yongeye ko impinduka ku mushinga w'itegeko ry'imisoro yo gufata ingengo y'imari zatewe no kuba hakenewe kurinda abanyakenya ikiguzi c'imiroro ciyongereye kiri hejuru mbere leta yashyigikiye kuzamura imisoro yari yitezwe gukusanya imisoro ya miliyari ebyiri n'ice birindwi ine z'amadolari y'amerika ivuga ko ikeneye kugira ngo leta igabanye inguzanyo zo hanze indi misoro yari iteganyije yakuweho irimo nk'imisoro ku mavuta y'ubuto yo guteka kuri serivisi zo guhererekanya amafaranga kuri telefone ngendanwa n'imisoro ku binyabiziga nk'imodoka ababininga bari bavuze ko byari gushegesha urwego rw'ubwishingizi abatavuga n'ubutegetsi batitabiriye imyigaragambyo barasaba ko umushinga w'itegeko ukorwa wose uko wakabaye bavuga ko ari igihano indi hashitag yari irimo gukoreshwa n'imirimbo ni ni uniforowruto ishishikariza abantu kureka gukurikirana ruto ku rubuga nkoranyambaga rwa x mu rwego ku mwotsi igitutu ngo areke umushinga w'itegeko basezeranyije ko bazakomeza imyigaragambyo i Nairobi no mu yindi mijyi kugeza uwo mushinga w'itegeko wose ukuweho mu minsi miki ishize david ndiyi umujyanama wa perezida ruto yapfobeje mu buryo butarimo ikinyamapfura ibyo bikorwa byo ku mbuga za interineti byatangiriye kuri tiktok mu ntangiro z'ukwezi kwa gatandatu ariko nyuma yuko abigaragambya bagaragaje ko bafite imbaraga yemeye igikorwa bagezeho nyuma y'uko imbanzirizamushinga y'iryo tegeko ku misoro itangajwe abakoresha ubuga rwa tiktok batangiye gutangaza videwo zo kuisobanura zamarga iminsi zigererekanwa cyane zifashijwemo n'abakurikiranwa cyane ku mbugantanyambaga no bo muri kenya bazwi nk'aba influencers nabo bazisangizaga basasangizaga ababakurikira amwe mu mayeri yatumye abadepite babishishikarira ni urutonde rwa nimero zabo za telefone zatangajwe ku mwanya mbaga ruherekejwe n'ubutumwa buvuga ngo ohereza ubutumwa esemesi depite wawe uhagarariye akarere kawe depite stefani mpure yabwiye ibinyamakuru byo muri kenya ko telefone ye yari yuzuye ubutumwa burenga ibihumbi mirongo itatu bw'urubyiruko rw'abanyakenya bamusaba kwanga uwo mushinga w'itegeko abandi badepite nabo binubiye ko telefone zabo zari zahindutse nk'izidashobora gukoreshwa kubera umubare munini w'ubutumwa bari barimo kwakira ibitangazamakuru muri kenya byanagarutse ku biganiro byaberaga ku mwanya mbaga bituma ibyo byongerera ijwi imyigaragambyo n'ibibazo bijyanye n'ikiguzi cy'imibereho bamwe bari bashishikarije rayiraodinga umunyapolitike wamaze igihe kirekire atavuga n'ubutegetsi wamaze imyaka myinshi ari nka w'ikirango cy'imyigaragambyo yo kwamagana leta kutivanga mu myigaragambyo ubwo yari gitangira yarabyemeye atangaza ku mbuga nkoranyambaga atuye munsi ndi umupapa ufite ishema ryinshi bagize neza abo bose bagize ubutwari bwo guharanira uburenganzira bwabo mutuma matiu umunyamakuru w'imazemo igihe kirekire yavuze ko ibyabaye byarindiriye imikorere ya politiki ya kenya yagize ati kwamagana politiki byabonye imbaraga nshya ndetse igisekuru gishya kandi gitandukanye cy'abanyakenya babonye ijwi ryabo rirangurura cyane Profeseri kivuta kibwana umwarimu muri kaminuza yigisha amategeko wigeze no kuba guverineri w'akarere yatangaje ubutumwa kuri ex ashishikariza ko habaho ibiganiro yagize ati ikintu kibi cyane leta yakora ni ugutangaza intambara ku rubyiruko rwayo dr william Mutunga wahoze ari umukuru w'ubucamanza muri kenya yavuze ko urubyiruko ku isi rufite umwanzi umwe w'ibyiciro by'abari ku butegetsi yaburiye ati myivumbagatanyo irimo gukomanga leta ya kenya imaze igihe kirekire ifite ubwubatsi ko imbuga nkoranyambaga zishobora gukoreshwa mu gushyikira uko utumvikana ndetse yasabye ko inzego zigenzura izo mbuga zishyiraho ubugenzuzi bukaze kurushaho ihuriro ry'abanyakenya bakoresha urubuga rwa x rizwi nka cox rirazwi cyane mu kwamagana ibibazo runaka ndetse kenya ni kimwe mu bihugu bifite abantu bakoresha tictok cyane ku isi muri werurwe cyangwa se mu kwezi kwa gatatu muri uyu mwaka minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu muri kenya yakangishije kugabanya ikoresho rya tiki tok ayishinje gukwirakwiza ibintu bibi ariko abigaragambya ntibateganya gusuhuna abigaragambya banishije polisi binjira muneke nshingamategeko y'igihugu batwika ibice byayo tariki ya makumyabiri n'eshanu z'ukwezi kwa tandatu urubyiruko rwari mu bikorwa byo kwigaragambya muri kenya rwarushije umurinde abapolisi rwinjira muneke nshingamategeko ya kenya mu murwa mukuru nawe i amashusho ya televiziyo zo muri kenya yerekanye umwotsi mwinshi umwotsi mwinshi hafi y'iyo ngoro humvikanye kandi urusaku rw'amasasu mu gihe abapolisi bagerageza gusubiza inyuma abigaragambya ikinyamakuru sitizeni kivuga ko icyo gihe niba uri umuntu umwe yarashwe agapfa abandi bagakomereka aho ku ngoro y'inteka inshingamategeko hari ubwoba ko umubare w'abapfuye n'inkomere washoborag kwiyongera icyo gihe amashusho yashyizwe ku mano nyambaga agaragaza urubyiruko rurimo gushwanyaguza ibintu mu mubiro by'umutwe wa sena muri iyo nteko amategeko urubyiruko ibihumbi rwari rwuzuye mu mihanda y'umurwa mukuru na nairobi no mu yindi miji ikomeye nka nkuru kisumu na mombasa rushinje ubutegetsi bwa mu ruto gushaka kuzamura imisoro mu mushinga w'itegeko mushya ikinyamakuru dn cyo muri kenya cyanditse ko iyi iyimyigaragambyo yabereye mu ntara kuri zigize kenya mu gitondo cyo ku itariki makumyabiri n'eshanu z'ukwezi gushize kwa yatandatu uyu mushinga w'itegeko waremejwe ku cyiciro cya kabiri ni inteko ishinga amategeko mu gihe cy'amasaha abiri gusa mu gihe hanze y'ingoro y'inteko ishinga amategeko mu mujyi rwagati nayo rubi imyigaragambyo yari irimo guca ibintu kuva mu gitondo cy'uwo munsi polisi yakomeje kurasa ibyuka biryana mu maso kubigaragambyaga igerageza kubatatanya no kubabuza kwinjira mu inteko ishinga amategeko ubucuruzi muurwa mukuru bwari bwafunze no gutwara abantu byaracumbagiraga mu gihe abigaragambyaga bari bamaze kuba benshi cyane mu mujie hagati i nayirobi leta ivuga ko ikeneye imisoro mishya kugira ngo ibashe kwishyura ibyo ikeneye no kwishyura imyenda ifitiye abayigurije urubyiruko rwiganjemo abo mu kiragano gishya kizwe nka z nirurwamagana uwo mushinga utarabitegeko ruvuga ko ugamije kuzahaza ubuzima bwabo polisi yashinjwe kurasa amasaso ya nyayo kubigaragambyaga icyo gihe amashusho yashyizwe ku mbuga nkoranyambaga yerekanaga ko bamwe bakomeretse polisi yashinjwaga kandi ku mu masaha makumyabiri n'ane mbere y'imyigaragambyo yashimuse abantu bagera kuri cumi na babiri bivuga ko bari mu bavugari kumvikana ku mbuga nkoranyambaga aho urubyiruko ruhuriza imigambi yo kwigaragambya perezida Ruto yaje kwisubiraho ku itegeko rye ryateje impagarara mu gihugu cye itariki ya makumyabiri n'eshatu z'ukwezi gushize ku gatandatu nibwo perezida wa kenya yisubiyeho ku itegeko ryari ryateye impagarara zikomeye ryari rigiye gushyiraho imisoro mishya nyuma y'imyigaragambyo ikomeye mu gihugu uriya muruto yavuze ko abaturage bagaragaje ku buryo busobanutse ko badashakaho itegeko cyangwa gahunda yo kongera imisoro yabitangaje mu ijambo yavuze nyuma y'umunsi umwe abantu bagera kuri makumyabiri na gatatu bicaye mu myigaragambyo aho inteko ishinga amategeko yatewe ikanakongezwa gana Ruto yatangaje ko iryo tegeko ryashubijwe inyuma ahubwo avuga ko agiye gufatwa ingamba zo kugabanya amafaranga akoreshwa na leta muri uyu mwaka kenya yorohererejwe mu buryo bwo kwishyura imyenda ibereyemo amahanga ibizwi nka deputi de structuring byatumye aku kanya agaciro k'ishinge rya kenya kiyongera cyane Ruto akomeje kurushaho kubonwa nk'umwe mu bategetsi bakomeye muri afrika aherutse kugirira uruzinduko muri leta z'umwe za amerika aho yakiriwe na perezida joe biden mu birobye bya white house ruto asobanukiwe neza n'akamaro ko kuba ubukungu bw'igihugu cye bwakwirinda kunanirwa kwishyura imyenda ku bari mu butegetsi bwe imibare yabo ni uwo kugenzura imari ya leta hakongerwa umusoro ari aribyo byiza kurusha kugabanya serivisi rusange za rubanda mushinga w'itegeko wari witezwe guhinduka itegeko muri iki cyumweru mbere wari urimo imisoro ibarirwa muri za mirongo mishya cyangwa yongerewe agaciro ku bintu bitandukanye birimo nko gutunga imodoka kohererezanya amafaranga no ku bikoresho by'isuku yo mu mihango imisoro myinshi yateje impaka cyane ubu yamaze gukurwaho nyuma yo kubiganiraho n'abaturage ariko imaka ku ngengo y'imari zikurikiye izindi ngamba zo kuzamura imisoro zazanywe na ruto zirimo nko kongera imisoro ku kwivuza no ku macumbi ahendutse none ubu ni uguhangana ku n'urubyiruko guteje icyo benshi bafata ko aricyo kibazo cya mbere gikomeye cyane kibaye mu butegetsi bwa kenya kuva yabona ubwigenge mu mwaka w'igihumbi cy'imari cyenda mirongo itandatu na gatatu iminsi iri imbere kuri ruto izaba ingenzi cyane mu gihe uguhangana gushobora gukomeza hagati ya leta ye n'abaturage benshi bayo ibyinshi kuri iyi nkuru ndende twabyegeranyije tubikuye kuri bbc n'ibinyamakuru byandikirwa muri kenya birimo nka nation natien ndetse n'uruuga rwa citizen